rwose umva ndagira ngo nkumenyeshe ko nge ntafitanye ikibazo na rugagi ariko ari n'umuntu kuri telefone kandi no mu kiganiro bahanze nakamo nahantu akabantu 10 byibuze wizera sibyo nta kibazo kugira ngo byende bite oya abantu 10 wizo nta kibazo banzu nyumve nyine dore tangiye kunshiura utaranumva ibyo ngiye kubwira oya nuko uri muvuga ngo ndeke kugira nibazo na rugagi nta kibazo mfitanye na rugagi oya nta kibazo mfitanye kibazo ni inkuru zanje nta kibazo nta kibazo nawe rega namwumvise nawe namwumvise afite ikintu nawe hari wacyari makanereka mugende mwese mfata iminsi musenge mwirize banza mute wizera sibyo wabaze ngo muri iki kiganiro cyose mwumvise hari ahantu nerekanye orgei orgei ni kuvuga ngo ego ego nayerekanye yes ndakwemera imwe se none se waruzi ngo ndi hano kugira ngo ngukunde oya nge ntawo nabuye ngo ndabyara ndi hano kugira ngo nge ubwanje nivugire kandi ndi muri side yikunda yirwanaho nkurebye nk'ibiganiro bimaze gutambuka rugajya avuga kuri Scovia ni bingahe mu gihe ngewe yakoresheje record yafashwe n'umuntu kuri telefone rugajya kwa tari umunyamakuru nyine baraza akamuna ati ni ko twumvise nawe akabara basubije nuko rero ibintu byo kumwira ngo tujye kwiyunga ntabimenye ko azongera kuzajya hirwa aheriza abantuza ba interview n'importe oya guye gutanga interview ashaka kuzabona mwese nk'inshuti ahubwo mumubwira ngo urira abaturage bamwe ntibari bazi ko yagarutse i Kigali sinamukoreye umuti oya nawe yawe yankorewe muti nge nta kiganiro kiri yakumenyekanishije nawe yagize ate yakumenyekanishije nawe bakwibutsa hayiriye rimwe oke sanja mu bintu narutaga ubundi sanja niba ubyibuka n'inge bakuri iyi space ngo ibi bintu bibeho ndishimye kuba ntangiye kumva mama Mutesi atangiye kublaga nizere ko na bishop nawe ku mutima we ibi bintu bihambuke turi abanyarwanda noneho ibi bintu urabona byaraje bizimye bya Semungu bizimye bya Yago ibintu bisigara umva mwigarura ibyo bintu byarangiye nabyo twaye tugize nyine nicyo mvuga ndagira ngo noneho tuvuge ngo iki cyumweru tugize umusaruro ibintu byo by'intambara cyangwa byacitse bavuga kuri bishop na Mutesi niki tubikorutire uba ama YouTube hano ya recordinze ejo yose azaba biplaying ariko bizaba ibyanyuma abantu basubire mu mwuka mwiza gusa kugira ngo bishop aze kuzavuga ndashaka nibutsa abantu hano nta musaruro waba kuri Twitter hano umuntu abo umustari bitewe n'inkuru afite yewe ntago njya sinsanzwe ngira abantu 900,000 no kubera haje nitwe twagukoreye umuti uragura ndi gucuruza ikisa none se ubu urimo uradutesha abantu bya bibona hari abantu bya bibona hari umuntu ngo ngeneje muri space ngo hano abantu bashya binjira ngo 70 baje kumva ubujajwe kubera kuba baragowe ko ariko saja uri uko ko bino binenge yabigukururiye mu nambwira ngo va muri ibyo bintu simbikindi urumva umva murakoze reka jewe ngende rwose sawa Mutesi skovi ari kugenda none se kwangana n'imbeho yo hano hari umumama rero kandi tugeze twumva abamama benshi urusi ko yamanitse ikiganza cyane tumureke cyatumuye amahirwe reka mbaze Scovia na bishop nibanyemerera tumuye amahirwe ndabashimiye uramuha ijambo kubera ko ari umumama cyangwa ko afite igitekerezo kiruta abamanitse aba bafeministe batabashaka kumva ngo babasuzuguye bashaka kuzambara ama okay ntacyo rusi yamanitse kare aratwite uri uramuha intebe kuko yananiwe guhagara kuko hari impamvu zituma umuntu tumugira umugore n'izituma umugabo tumugira undi aratwite tumuha intebe yicara aruhuke okay noneho nyemerera uwitwa Rusi tumuhe umunota nibyo ariko ibintu byo kuvuga ngo umuzanye kuko ari umugore niba abagore batari bashoboye kuremera isoko washoje siri tupurenge nubaha mama wanjye kandi mwita mama nyine ibyo bintu mwazanye byo gufata abantu b'ababyeyi umuntu arakenyeye afite umukenyero rwose si umubyeyi n'abaperigariso dusigaye tububaha tukavuga ati ni perigariso san jacques turabizi ko ari umuperigariso umva perigariso ngaho reka twiyakire uwo mubyeyi yavuge mu ijambo kuko nyine yamaze kuva kare ariko wirimo kuko ari umugore
ariko ibyo bintu byo kuzashaka no kuringaniya ni bimwe mushaka kurimburisha cyo kintu tuzatumira pasiteri atitwigisheho umuryango ufite umuntu uyobora ninde wamuburije kuba umuyobozi urumva abantu bamanitse ari benshi uravuze uti abantu ngo reka tumuhe ijambo havuze abantu benshi babagabo nitwagize gender balance niba abagore batari bafite icyo kuvuga se noneho turamubonye muhe ijambo kuko amanitse ariko bimuhe ijambo ko ari umugore ok reka duhe rusi sanja ihangane duhe rusi twumve murakoze cyane ariko mbere na mbere ntabwo ndi umumama ndi umukobwa maybe ifoto yaba confusions and another thing is ntabwo ndi umufeminist rwose ndi umwari ntabwo ari umusikobya umufeminist bisanga ntabwo ari we twavugaga ni sikoviya urimo uvuga ngo two kukwita umugore cyangwa ngo umukobwa ni muhe rusi kwita umuntu mu ijambo rusi ni ujya kukwita umugore nicyo nagura murakoze ngenewe ariko rusa kubwiye ko ari umukobwa noneho utari mwibeshye kubera intambara zanyu ngo mwabonye ko yitwa rusi mbese ubu handitseho rusi ayakoresheje ari musaza ushaka kuvuga nahita mukupa kuko yaje muri catfish nkanamumanura I know njyewe nakurikiye ibi bintu ariko nari mfite agatekerezo ariko niba ni igitekerezo mushobora kumusura cyangwa mukavuga ko mubyumva ntabwo mvuga ko ibyanjye aribyo biri correct cyangwa right but nshaka kumva icyo mwe mutekereza yego go ahead ko ntibajye kwinjira ukazana amazu ukazana is it so good I think ntabwo byaba ari byiza nyine ko wavuga umuntu nka title ye wenda iby'inyuma ukabisiga mu gikari njye nicyo ntekereza mu bakozi icyo kibazo nagize kuva nyumviye iyi saga ukuntu yari yagenze thank you rusi ntabwo nari numvise neza ku bya title ngo nibye nanjye sinabyumvishe hari ahantu wacitse rusi okay ubu ngubu muranyumva neza yego njyewe ndimo kuvuga ngo ni igitekerezo cyangwa nabazaga ndavuga ngo nka kuriya kuntu sikove yavuze ku bintu bya bishop ni byose nyine by'insengero byari bikwiriye ko azanamo nyine akantu k'imodoka byari ingenzi cyane nako kugashyiramo ndabaza ndetse ntabwo byaba ari byiza ko izi social media mubona zisigaye zitanishinga abantu bamwe na bamwe ko twajya tuvuga umuntu n'ibyo akora ariko ubuzima bwite bundi bw'inyuma tukabureka iby'amamodoka iby'amazu means of transportation and all those kind of things nyine murakoze ibi ngibi sikoviya akigusubize reka musubize niruka reka manza nyongere mu munyu reka manza nyongere mu munyu yandikwa mu kinyamakuru igihe bishop ayivugaho niyo mpamvu twayivuze ngo yaguze imodoka atarubaka inzu y'imana ageze mvuga iyo atunze mu rugo cyangwa umufasha we cyangwa undi muntu wese ufitanye isano nawe sikovi waretse nkabyongeramo umunyu kugira ngo uze kuza kubisubiza neza uko twabivuze n'ubundi n'ubushize oya wutemo ukaragemo yego n'urusendo twaje kurangije kugira ngo munasoze sinzi bari cyo umuntu yavuga nibyo bagufasha abantu vurema be gusa yego tujye kurangiza tujye gusoza twaje gusanga ibyo wanenga gafata ku mavuta nawe ariko wabikoze ati gute kuvuga ngo umuntu ni umushumba mu nsengero imodoka cyangwa ipantaro yambara cyangwa kositime yambara ni ibintu biri ku ruhande bitajyanye n'urusengero cyangwa igitandararo ariko ugahita ubifata ugahita ubisimbukiraho ati umuntu afite imodoka ntuzi uburyo yayibonye ntuzi uburyo yayiguze ntuzi iba barayimuhaye ntuzi barayiguze muri cyamunara amadorari atanu cyangwa icumi cyangwa miliyoni makumyabiri n'eshanu uko yabitubwiye ugahita usimbukira twaje gusanga nawe ibyo wanengaga afata ku mavuta ariko nawe twagusanze ibyo ngibyo byara cyangwa uracyashyiramo umunyu nasoje subiza icya mbere reka nanjye nkongere sikovi murimo murabuza bishobora oya ni ukuvuga ngo sikovi ubundi agira siroga ngo sinjya mvuga umuntu ibimuri inyuma ngo mvuga wewe ariko
hari ukuntu Skov yagiye ahita azana na ya foto wa mugani ngo y'akabari araturangira ako kabari, arongera ati imodoka ya miliyoni magana accounting imyaka mbega. Turavuga duti wa mugani hari ikintu gishobora kuba kiri personnel hagati ya Skov na Bishop. Ubundi mbere y'isaga buretse ndangize mbere y'isaga hari ikibazo kindi cyangwa hari ikindi gihe wigeze ugirana conflict na Bishop? Kuko narakurikiye space ya Bishop yavuze ko akiri no muri Canada wigeze kumuvuga cyane agira naho kwandikira bitangireho clear rwose washoje nasoje. Icya mbere ntabwo nigeze mvuga Bishop n'urusengero ngo mvuge n'imodoka yagiye majerwa cyangwa ahandi mu Kagera kayizana. Navuze ku modoka yavugiwe mu rusengero mu mugi hahandi habaga urusengero bafunze 2017 niba atari 2018. Yabereye ku rusengero mvuga imodoka. Close kadada we ubwe mu nkuru iri ku gihe y'icyo gihe yavugaga ukuntu yaguze Land Rover. Ntabwo nigeze mvuga kuko ntabwo nzi niba agiri atuye, sinzi niba akodesha, sinzi niba afite urugo cyangwa atarufite, sinzi niba avukana nande ibyo bintu sinigeze mbizana. Navuze Land Rover yaguzwe ku rusengero kandi urusengero rukaba rufunzwe n'ubu ndacyabisubiramo. Aragenda muri Land Rover afite ibishushanyo mbonera akubura duhuye n'umushumba urimo kutega moto itorero rye bamubwiye batishyiraho umurinda nkuba ejo mwinjije seriously. Kubera ko twavuga tuti afite itorero yashaka gatira n'icyana cy'indogo bakakigendaho aho kugenda ku ndogobe zikuze gusa ntabwo bikuraho kuko jyewe ndi hanze ndimo ndavuga n'abandi bafite uburenganzira bumvuga uko babyumva. Nta n'umuntu n'umwe mfiteho ikibazo uko yakiri ibintu uko abyumva. Njye niba mfite ibyo nagaye fata ku mavuta unawe ufite iby'ubwo wangaye wowe wangaye nawe ufite abandi bari bukugaye ibindi turi muri space buri umwe ahatanga igitekerezo cye ikinyizi icyaha amategeko akagikurikirana. Ariko jye ndavuga ngo none hase kuki abayobozi guhera kuwa kagari abagenzura ibyo atunze buri mwaka reportinga ku muvunyi kandi ni ukugira ngo atagira kandi kantu kaba karinjiye kuko ari mu nshingano z'abaturage. None aho itegeko nirisohoka rikavuga ngo abashumba bajye bareportinga ku mitungo batunze kubera ko hari sosiyete nini ibari bacunga raporo igasohoka tukayivuga tuzaba twavuze ku buzima bwe bwite cyangwa tuzaba twavuze ku by'amategeko arimo avuga. Reka twe kugize impaka nsoze ngira ngo mukanya na Bishop bamuha umwanya asoze nk'uko yabisabaga ko tumaze amasaha menshi. Ariko ikintu gihari njyewe yaba abahostinze ibiganiro bashingiye ku byo Bishop yavuze bakantuka yaba bashingiye ku biganiro bakarenga nge Skovia n'umwuga bakazana familia yanjye uyu munsi bose barwana no kuvuga bananiwe guhostinga amafoto harimo gutesha abantu agaciro rimwe na rimwe abo bose nge nta kibazo mbafiteho kuko jyewe ndi mu isoko ryo gukora aka kazi. Niba mu byo navuze hari ibigize icyaha Rugagi nzi neza ko azi neza aho babariza uwakoze icyaha. Ibyo Rugagi yakoze nsanze bigize icyaha kumurega ntabwo byananira. Si murega rero yavuze ibintu uko abyumva akora comment ku byo navuzeho n'uburenganzira bwe. Nubwo namubwiye nti waravuga nkumvura atesha agaciro ko ndi umugore ariko we kuri warambwira ati ntabwo natesha agaciro nabivugaga mu buryo numva nkubahe. Niba ari uko wabivugaga Imana ishimwe mubyeyi nta kibazo. Hariho ubivuga agamije gutesha agaciro umuntu hari n'ubivuga kuko nyine yumva ariko abyumva nk'uko yabivuze ibyo nge nta kibazo mbifiteho. Ndasoza mvuga ngo buri muntu wese yumva ibyo navuze mu buryo bwe n'ububasha bwe afite hari n'abari bubigira uko babyumva gusa twese icyo tugomba guhuriraho ni kimwe kandi ari nayo nama nziza nuko mu byo dukora
hagomba kutavamo ikigize icyaha mu rwego rw'amategeko cyangwa mu makosa y'umwuga, ku buryo njye nshobora kuba nicaye aha nkitaba komite ya RMC ngira ngo uyu kohosta wa uri hano we turaziranye imyaka myinshi, njyewe imyaka maze nkora uyu mwuga, ntabwo nditaba komite ya discipline ya media, niyo hari inkuru nakoze ndajya mbibasubiramo mwese abari hano nkayikora numva mfite rezo, abanyamakuru bagenzi banjye n'abandi tukabiganaho kinyamwuga nkasanga hari ikosa nakoze mvuguruza inkuru, kuko sinshobora kuryama ku ikosa nakoze abantu bose barimo kuryumva ngo ndigire ukuri. Ariko ubwinshi bw'abakoze itsinda ryo kwataka kuko navuze inkuru, ubwo nubwo baba bangana n'abaturage batuye Nigeria biyongeyeho aba Ethiopia, inkuru iragumikambana imbana ubuki nta kibi ntwaye, ariko hari ikosa rihari ry'umwuga, hari urwego rw'amategeko ya media barambaza, ntabwo barambaza by the way, nta muntu urandegayo, niba hari ikosa nakoze rigize icyaha hari inzego zishinzwe iperereza no kugenza ibyaha, bazandegayo nzisobanura sanga ibigize icyaha mbikurikiranweho, sanga ibigize amakosa mbyikosoreho, cyangwa se n'ubundi buryo amategeko ateganya. Ni icyo cyonyine nababwira, bavuga ngo nsabe rugagi imbabazi n'intazisaba biragenda bitya, seriously ntekereza ko rugagi ibyo abantu bose bavuga bavuze muri ibi bikorwa muri ibi bigano bitambutse bati runaka yamuvuzeho arapfa, hari igihe ikintu kiba kigahurirana, ndabaha urugero njye nakoze inkuru ku bijyanye na sarare y'abarimu bihurirana n'uko leta yari yamaze wenda gushyira gahunda yayo mu kongera sarare, abarimu bose bavuze ngo barabongeje baravuga bati harakabaho sikovi, ariko ayushuwa ko mu myaka itatu wenda navuze izo nkuru nakomeje nzivuga igitekerezo cyaturutse kuri iki cyangwa n'ubundi leta yari ibifite bihurirana n'uko n'umunyamakuru nabonye ko ari ikibazo. Naha rero rugajya ashobora kuba koko yaba umuntu mubi nk'uko abantu bamuvuga kata ku muntu, ariko ntibivuga ko yamwica, ariko umuntu ashobora gupfa bigahurirana bikitwa ko yamwisha nk'uko twavuze kuri wa mubyeyi, wenda byarahuriranye cyangwa byarabaye, twese ntawe ufite ukuri, ukuri gufitwe n'Imana akaba ariyo mvuga kuko ari imenye ibyo tutabona. Ibintu byose rero bihari mu byo muri bukore, banyamakuru mwese murimo kurikodinga hano mugiye gukora ikiganiro, nta muntu n'umwe ngirana ikibazo nawe, no kugeza ku munyamakuru mugenzi wanjye wantutse mu biganiro bye ibitutsi nyabitutsi, iyo mugezeho ndamubwira ngo kukwataka tukatakana nsanga ntacyo biri budufasha, ariko inzira wahisemo gukora inkuru ntushobora kumara imyaka myinshi, uzagira ibibazo ugonga undi muntu bikarangira. Naha rero abumva ko mfitanye ikibazo na pastor ntacyo nakoze inkuru, pastor ntiyayikunda nawe ayivugaho uko ashaka, kujya mu ijuru umunsi wo kujyayo niba uhari n'impamo ya Mungu cyo njye nshobora no kuzaba nsoma amakuru mbwira binjiye uko feri zifashe nuko gahunda ubundi imeze, kandi Imana izabimfashemo. Ahasigaye mubeho amahoro, kandi abandakariye murakomeza kwihangana nuko nemera ibintu, abanshyigikiye murasaba kutagira uwo muhutaza ngo murimo murafana Skovia muramuherekeje ngo mutuka abandi bantu please. Okay Skovia, urakoze cyane, reka twifuriza amahoro n'umugisha umuntu wese wabaye muri iyi space yacu, mbere yuko Bishop asoza ni mukuru mu myaka, ni mukuru mu kwemera, aradushyiraho umurongo n'ibinaba ngombwa, tubwire umurongo wa Bibiliya turagiza dusengere space yitirangira, abakibaza abagisaba mikoro abakigira gute mwihangane. Ikindi rero rekambwira abantu mwakomeje kwandika muri comment mwuvuga ngo Bishop ntiyakaje hano, mujye mumenya isi naho igeze, ejo bundi nani Trump yari ari kuri space, Trump ni perezida wa Amerika nubwo ubu atari mu ntebe ariko yabaye we, nabonye aba bishop barenga barindwi bakomeye muri Nigeria bahostinga kugira ngo abakristo babo babakurikire, isi rero yabaye digital. William Ruto yaje kuri space kuko Jens bari bameze nabi, imyigaragambyo imeze nabi, hari ibyo badahuza space, ni nk'urubuga rumwe nka radio, umwe araganira undi akaganira, ndatekereza ko impande zose uko twicaye aha
twese ubu twumvishe Scovia yavuga, twumvishe Bishop avuga, mwene muntu agira kamere ye, harabafashe Saidi, ariko twese twanyuzwe kandi byagize umurongo bitanga. Rero Bishop ahubwo ni urugero rwiza rwo kuba n'undi muntu ukomeye cyangwa umwihaye Imana cyangwa ukorera Imana, ashobora gusanga abamuyoboka, abashobora kumuyoboka n'abateganya kuba bamuyoboka, akabasanga muri iyi si ya digitali akavugiraho. Kuko tujye tubona n'abayobozi bacu mu nzego z'igihugu hehe baza abakomeza kwandika rero ngo Bishop yagize gute, yagize gute. Oya, ikindi mbibutse kubo aba YouTubeeri hano, amashene yose menshi cyane ejo muzabisangaho babihaye titire bitandukanye. Ubwo ni ukuvuga ngo hari abazabona umwanya wo kongera kumva Bishop, bumve Scovia, bumve Way Forward. Ariko ndabizeza ko izi saga za Bishop na Mutesi zirangiye ku cyumweru. Murakoze cyane abo twabanye, ni Bishop ugiye kudushyiraho umusozo. Murakoze cyane, twakire Bishop Rugagi. Ndabashimiye kandi ndabashimiye. Urwandiko rwa kabiri rwa Yohana igice cya mbere umurongo wa gatatu aravuga ngo ubuntu n'imbabazi n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no muri Yesu Kristo umwana we bibane namwe mu kuri no mu rukundo. Amen. Ndashimira uko mwaje hano cyangwa se mwa twaje hano. Mbwira na buri muntu wese wadukurikiranye, ntago beme abantu wenda ntago bari bamenyereye kubona abashumba, wenda tuza hano cyangwa tubana n'abantu, nta muntu wubahutse mu byo yabajije. Abantu benshi babajije mu kinyabupfura, nacyo reka mbaze nkibashimire. Ikiri mu rujijo cyangwa se ikiri mu bindi, reka ngishimire buri wese uko yatanze ibitekerezo bye, kandi nihanganisha n'abandi batari bazi ko nshobora kuza kuri space ngatanga ibitekerezo cyangwa se tukaganira. Ndashaka kwihanganisha abo ngabo babigizeho ikibazo. Hari Saidi ndi umuntu, ndi umubyeyi, ndi umushumba, kandi nta kintu cyo kubahuka cyabayeho. N'abakristo bakurikirana banditse message cyangwa nk'ibyo mama urwa Gasabo yavugaga, mama Mutesi yavugaga, he kuba umuntu ujya kwandika cyangwa gutera amagambo cyangwa kugushira isone ari umukristo, ari umwana w'Imana. Buri muntu wese arabizi indangagaciro za Gikristo nk'uko dusanzwe tuzigisha. Rero ni naryo jambo nsorejeho ndimo kubashimira nanavuga twese uko turi hano n'abanyamakuru bari ahangaha. Urabizi habaho amatitre, habaho ibintu byinshi umuntu avuga, wenda hari n'izindi nkuru zanasohotse wenda zagize amatitre menshi atandukanye. Naje hano kugira ngo icyo ukuri umuntu akimbaze yivuge, n'undi nawe cyo atazi agisobanukirwe, twubake imitima, twubake nk'uko yabivuze aravuga ngo haracyari ibihumbi birindwi bitigeze bipfuka mirabayari. Turi hano kugira ngo twubakane, twuzuzanye. Nubwo ndi umushumba, ndi umunyarwanda, twese turi hano dukunda igihugu cyacu kugira ngo kigende neza. Isi yawe urimo kugana, ntabwo nari menyereye ko abantu bashobora kugutumira muri studio, yego ahandi yego, ariko nk'ahangaha umuntu akaza tukaganira tukumva ibitekerezo. Nabishimye, nashimye buri wese uko yagiye abaza n'uko Imana yadushoboje tukagenda dusubiza ibyo bibazo mu buryo bunyuranye. Tujya tunabikora, hari n'igihe tubaza ibibazo abantu iyo twafunguye imirongo yacu, tugashiraho buri wese abaze ikibazo, umukristo wese abaze ikibazo, wenda nuko mwe bitaba kuri Twitter cyangwa ngo bibe ahandi, ariko hari igihe bijya bibaho, izo debate zijya zibaho, gukora amakonferensi ya za debate aho umuntu abaza ikintu yumva atekereza muri we, kandi kugira ngo kimuvane, najya hanze amenye uko agomba kubyitwaramo. Rero uko byari biri hano, uko byavuzwe, nishimira buri muntu wese waba watanze igitekerezo, utabonye umwanya wo gutanga igitekerezo, wumvise ibyo nasubije atanyuzwe nabyo, wenda ubutaha Imana nitugirira ubuntu, arukundi bizagenda. Ndasaba
buri muntu wese rero uba kuri izi platform za hano nitwubaka imitima twe gushiramo attention zisenya imitima cyangwa se zituma abantu barushaho ko ntabwo naje kwisobanura ahubwo naje kuganira twaganire ni space yo kuganira kuko hari abantu benshi baravuga ngo twaje ntabwo twaje kwisobanura ahubwo twaje kuganira cyangwa se kuvanaho urujijo nkuko twagiye turusobanura n'abandi bose bakagenda bagira ibyo babaza muri urugendo turimo mu buryo bwose icyo nicyo ndangirijeho kandi nshimira abanyamakuru bose barahangaha babara abanyamakuru babatara abanyamakuru ariko mbasaba kubwi imbabazi z'Imana nkuko ijambo ry'Imana ritubwiye tugerageze kubaka twirinda ikintu cyose gishobora kudutanya cyangwa se gishobora gutuma habaho attention itari nziza muri societe nyarwanda ahubwo twubakane dufashanye twuzuzanye bitari ibyo kudutanya ahubwo ibyo kudutanya tubishire ku ruhande ibitwubaka abari byo dukomeza ababyeyi mwese muri hano ndabubashye abagabo abasore abakobwa mwese ndabubashye abana b'Imana abakozi b'Imana buri muntu wese mu rwego rwe Imana ibamera umugisha mu izina rya Yesu mwakoze cyane amen amen.